Umuntu ni ugushakisha, ni uguca inshuro, kuko nta hantu ufite uca inshuro. Ni ukugenda wagira Imana, kubera ko njyewe ubu ngubu ku giti cyanjye nta kindi nakoze, nahise njya mu mwuga w'uburaya, kwicuruza, kuko nabonaga ko n'ubundi byanze bikunze inzara izanyicira abana. Nagira Imana nabona umpa ayo senkisa nkamwakira, nabona umpa icyo gihumbi nkamwakira, kugira ngo nyine abana banjye mbone baramuka. Ufite abana bangahe? Mfite abana babiri. Ubu mbere se wari ukoraga akahe kazi ubusanzwe? Nyine mbere nari ntunzwe no gushakisha, nkajya mu ishyamba nkatashya izo nkwi, nkazishora mu isoko, nkaba nabona imibereho. Noneho ubu abaguraga inkwi ntago muri COVID ntibabonetse, Wapi, bituma nta ufata icyo naho wari cyemezo. kubona uzicisha ahubwo. None se ubwo ntabwo utekereza ku ngaruka ushobora kubikuramo? Nyine ingaruka yo ndayizi, kuko n'uruhare runini mbanza narayibonyemo, kuko ubwo nyine iyo ubuzima bwanze ntacyo udakora kugira ngo ubeho, ariko niyo ngaruka uba witeguye kuri buhure nayo. Hariho imiryango imwe n'imwe ijya ifasha abantu bari mu buzima bwihariye, ndetse namwe basigaye amateka murimo hano, nta bufasha mwigeze mubona kuva COVID yagaragara? Kuva COVID yagaragara, umuntu wadufashije ni abayobozi b'umudugudu, ku buryo bo bagendaga bagafunguza nk'aba nyine baturenzeho b'abakire, akaba aribo baduha nk'icyo kiro cy'ibishyimbo cyangwa ikiro cya gahunga, ukabona bwacya kabiri. Nta bandi? Nta bandi bigeze babigiramo uruhare ngo badufashe, uretse rimwe nibwo umuntu umwe w'umukirisitu nawe yitanze, batujyana i Nyamata, baduha nk'ibiro 3 bya gahunga n'ikiro cy'umuceri. Nibyo duheruka kubona. Ni ukuvuga ngo aho ibyo bihagarariye nibwo wafashe icyo cyemezo? Nibwo nahise mfata icyo cyemezo nyine, njya muri uwo mwuga. None urasaba iki inzego zitandukanye kugira ngo ube wawuhagarika, nimba ufitiye gahunda yo kuba wanabureka? Kubureka, njyewe nabureka mbonye ubushobozi, kuko ntabwo naba mvuga ngo aha ndacumbitse, ejo bazankuramo ngende ntarare n'abana. Nanone mvuge nti nimba batari bunkuremo uyu munsi, nimbona icyo nkora nagikora, kuko mfite amaboko kandi gukora ndabizi. Ubu nyine nanjye mbonye uwangerera imbere akansabira ubufasha, nashobora gukora kandi nakwiteza imbere.